Burya najyaga amucurangira akumva injyana y'iyo ndirimbo, akavuga ati: "Ni sawa." Hari mugore mwiza, ni wowe rukundo rwanjye, ni wowe mukunzi wanjye, hari hanze. Urabona rero patron, iki cyuzi cyagize gutya, kigira gutya, kiba kiragiye cyifatira ikindi. Urumva rero njye sinzi ukuntu tuzabigenza. Si aha hose ni mu kwawe, aha hose bimeze bite? Tuzajya tuvana umusaruro umwe hano tuwugerekeho n'undi, ubwo byarafatanye nyine. Ntuzongere kujya utubarira ngo ibyuzi bitatu, ngo bine, ngo sinzi ibi. Reba ukuntu cyangana, tuzajya tubarira hamwe. Ahubwo hari amakosa numvise ukora. Kuba kandi uri kumamagara. Uba usigaye ngoroba bino byuzi buri mezi 2. Umva nawe kandi ubwo ntunyumvira ese? Noneho tugize gutya tukajya dusibira, noneho akagenda amafi agasaza, akamera, akazana ibintu bimeze nk'imikaka, ubwo abakiriya bazava. Ariko wemera ko ndi shobuja? Ndabizi rwose patron. Kuki utumva ibyo nkubwira? Ndabyumva pe. Ahubwo papa, hari ikindi kintu nanjye ndi kubona. Eh? Ni gute ibyuzi byafatana mwirirwa hano? Amazi yabaye menshi mwese. Reba nk'imvura iherutse kugwa ejo bundi yagize irikibira, ibira bizamuye. Do aha urabizi ko, reba hariya inyange ihagaze, kariya kanyange nyange, ni ukuvuga ngo hariya hari hakatsemo kabiri, no hirya yaho urabona amato asigaye agendera. Mwese ubwo nyine nabigenza nte? Oya, maze kumenya ibi byose navuze, maze kumenya ko muri ibi byose byanjye hasigaye havamo amafi mato kubera kuyakama, kubiroba buri mezi 2. Ubwo ni ukuzashaka Ntibizongere. Tuzaba dutegura n'imbuto, ahubwo ubutaha tuzatera. Ntibizongere, bino byuzi bijye birobwa byibura mu mezi 4. Kandi buri kwezi mubaza umusaruro. Ariko nzakwirukana jyewe nimba nkubwiye ngo murobe mu mezi 4. Tubarire hamwe. Nuko mugomba kubikora buri mezi 4, niho muzajya muroba rimwe mu mezi 4. Yego. Sibyo? Birumva. Ku buryo hagomba kuvamo ifi y'ibiro 5, 6, 7. Ariko numvise ngo harimo amafi y'ikiro n'inusu. Oya, ibiro 3, 4, 5 zirimo. Noneho rero ni ukuvuga ngo ejo muzashake ukuntu mugura imiti muteremo kugira ngo amafi arwaye akire, akiri mato akure vuba vuba. Ubundi uku kwezi nigushira, ko amezi 2 yo yarashize, uku kwezi nigutaha nigushira muzarobe mugurishe amafi nako. Ariko rero bose hari n'ikindi kibazo rero, ba barobyi twakoreshaga, uramubwira uti mujye mukoramo n'isuku, ukumva atasi ibyo ngibyo. Uhita umwirukana ugashyira mu wundi, ariko bite byawe ubundi? Uzi ko uzatuma mpomba? Ananga nimba kwirukana ubwiye umukozi. Umukozi, oya, umukozi niwe ufite umumaro mu kazi. Niba umubwira ikintu ntacyumve, ni ingwizamurongo, uhita umusimbuza undi vuba vuba, akazi gakomeza. Ibyo uvuze nibyo kabisa, niho icyitwa fizo ngo kiba hariya ku biraro, buretse. Ariko ofizo si ubwa mbere mwumvise ko ari umunebwe agandisha abandi bakozi. Cyane rwose, ngewe ngiye kumufatira umwanzuro. Ukwezi ni gushira mu muhembe agende. Agende mushake undi. Sawa rero, ubwo mwabonye. Byumviswe. Ubwo rero twanagera no mukareba uko bimeze. Reka nshaka ukuntu mu kanya tugera ku nka. Rwose. Abakobwa n'abahungu ndakomanga, none nta n'uwatinyuka no kuza kunkingurira. Niko. Ntabwo nari ndi kumva. Wabyumva ute? Zamariye zamu yagiye. Zamu ntabwo nzamwakira. Niko, uyu muhungu ni uwahe? Umuhungu ni mubyara wanjye. Ni mubyara wawe? Ni mubyara wawe? Yageze i Kigali nonaha yari. Avukana na Kariso. Yu Kariso uramuzi? Rwose neza. Uyu muhungu utukura gutya avukana na Kariso? Ni rwose. Reka nkubwire wa Imana mukobwa we. mabuja arabizi kuva Reka kera abana nkubwire. sindakubeshya. Ndabizi, ntabwo wajya kumbeshya, ariko ingeso waduye. Oya, rwose. Mbwiza ukuri, uvukana Kariso wa muhungu? Neza buriya. Ari we ceceka. Eh. Ntagire umuntu uvuga Rwose. niwe njya Nanjye kubaza. nceceke. Ari we na Karisa, ninde mukuru? Mabuja nacecetse rwose, ntabwo mvuga. Oya, noneho njye kukubaza unsubize, ariwe na Kalisa ninde mukuru? Ni ukuvuga ngo njyewe na Kalisa, buriya uretse yuko buriya Kalisa yavumbutse, urumva, nkahita mukurikira, ariko burya Kalisa niwe mukuru. Kalisa ni mukuru? Umwana wiga mu wa kabiri primaire, umwana wiga mu wa kabiri primaire. Mu wa kabiri? Mu wa kabiri primaire. Cyangwa uri kuvuga ka Umva. kabiri? Umva mbabwire. Mu izina ry'Imana, sinakubeshya. Uru rugo rwa Maxime ntabwo ari urugo rupfa. Ubundi Zamu yagiye? Zamu yagiye, sinzi ahantu yagiye, ariko- Wamutumye he muhu? Mabuja. Wowe niwe ndi kubaza. Mabuja. Naje nta n'uwo nasanze aha. Wari umuzi? Zamu? Zamu se nse ko n'ubundi yarindaga kino gipangu. Uramuzi? Umuzamu rwose yarindaga kino gipangu. Mabuja. Karame. Ni ukuri rwose sinakubeshya, urabizi tubanye neza. Uyu ni mubyara wanjye, nuko yarampamagaye ashaka kumbwira yuko ubaze na Zamu, yamaye kuri telefone ya Uke Zamu. mumbeshye ngavukana na Kalisa. Umva mbabwire, umva muko, ndaguhaze. Mabuja, ni izina Ndaguhaze ry'Imana. uburara bwawe. Mabuja, do shahidi rabi, ntawe mubeshya. Ntabwo umbeshya? Do cikira ijosi, cikira ijosi, sinakubeshya, urabizi tubanye neza. Reka Ni nzi. umukozi mwiza. Reka nze bikirwa bikuvuna, reka nze ndebe, reka nze. Kalisa se, Kalisa uzi ko ari umwana wiga mu wa kabiri? Wewe wananiwe kumbwira nibura bamunyandikwe n'abandi uzakore kanigendera. Oya, wigenda, kugira ngo ujye uza wisanzuye. Bakusonga. Wowe umubwire uburyo wumvaga. Ariko hano ni abakozi bahaba cyangwa se ni kuguhamagara kurusha ko ngeze zirari mureba amavidewo Wese aya macupa, reba, uretse gatoya, urumva, urabona Yambanye karindwi utu ni ukuntu tuba hano abakozi bahaba. Ntabwo ibintu byanjye Natangiye gusinda pe. Ntabwo Ntabwo uri kubona ibyo, ariko nibyo video, dore n'ahangaha arasa nabi. Batanyura, ngenda bara amacupa. Kubera yuko ntabwo njya mbara mu kabari, kirazira, njye ntabwo nabasha kubara mu kabari. Dore ngiyo uri kubireba se? Ntabwo mbizi, ubu ari wenyine. Uzubare n'ayo macupa. Cara abatungana izina noneho nari natangiye kuruma mama. Urumva ukuntu byagenze cyane. Wowe ubasha gushwanya inzoga. Nta biba birenze, ariko na seriviyete mugira hano. Nakora kuje kwanjye. Oya, baza n'izindi nshyashya, niba bataguze inshyashya. Iyanjye fana arayimenye mpereza. Bazabyigaye. Bafata isikoro. Imitsingi gashyushye, fungura. Umva n'iri. None tuzaturangiza n'inzoga, eh? Abo ni kubwawe mufungure. Bafunguye mabuja. None noneho urayiguze, urayishyura. Ntacyo. Hari ingurane wagiye gutanga, urumva, amafaranga cya gisaza cyiza kugura turo ducupa ntabizi, nta kibazo. Ibibazo byemeye nk'uko wowe uri n'ishumi yanjye nk'ubu cyane neza, nta kibazo. Kiriya gihe cya kiganiro nawe kijya kwibera hari imfurika umuntu nyine nta birenze ahubwo uciye ariko wanasinze. Ntabwo nasinze njye, nsinda nanyweye iki? Najya kumbwira ko nasinze, ahubwo niwe wasinze. Njye nasinze. Wasinze. Yewe, kuko nsindishwa n'ikanzu. Uragenda ashobora kumukurisha muri mwanwa. Bazi. Usinda gusa ewe nde? Ni uko wemera kungura inzoga ubundi cya gihe warandakaye. Wabyeriwe n'abatakuzi ngo n'abakena, ariko uriya muntu yabaza amacupa siko atanahanaguye we. Muhamagara ahanagura cyangwa nawe wahanagura, so wahereye se nkuraha ni ngombwa kumushyira mu seriveri twakiriye. Ndishyura fagitire, ndangiza n'abahanagura neza baba barabyibagiwe. Wowe inzoga yawe Bazabyigaranyiriza. Ariko Barisa ibitse kukundegera. Iki? Aretse nabyumvanye Ariane wanjye amubwira ngo uraza ngo ukamuha 1000, ukamubwira ngo agure inkoko, ngo agure ifi, ngo agure n'inyama zisanzwe, ngo se mu 1000 byavamo koko? Kandi tukuzi nk'umukire muri iki cyaro cyacu. Munyumvira sinzi n'ibyo nakubwiraga nyine. N'ibyo ibyo nakubwiraga aragaya, mbese ameze nk'umwana w'ingayi. Ni gute 1000? Reka none nkubaze, icyo 1000 uri kuvuga wowe utunara kangahe kugira ngo ubashe kukibona? Reka jyewe mba ndimo ndoda inkweto, kandi wowe uragikora ukayahabwa n'umukire, nawe baba baguhaye ibifaranga byinshi. Nyine ko mbana yakoreye none wowe ngo wasutamye hariya mu rugo. None se si umugore wawe? Ntabwo asa mwasezeranye ivangamutungo rusange? Jya umukubita basi na 5 kugira ngo nawe uryemo. Hanyuma nyiramwiza wanjye wundi nkamuha iki? Umva rero, umva tubyara nyabo, genda baguhe ibisheke wirire. Oya, ngo usigaye ngo mu byo wera n'ibisheke birimo bitabamo. Mwarebe guys, ifata bibiri. Wa mukobwa wawe ndabona ntawe uhari. Fata bibiri, ndabimugarurira ntacyo. Urabimugarurira? Ni umukobwa kandi arabicururiza. Yesu yaje yarabacururiza. Ndamukubira kabiri. Ngo niwe manager w'ibisheke. Ndamukubira kane. Barabimbwiye ngo niwe manager w'ibisheke kwa wa mugosi wanyu ngo bita Maxime. Izi bya kiriya gisaza nta n'amakuru ufite we, ntabwo wabimenya, ntabwo wabimenya. Ntabwo ni nka cya kintu mfite cy'inyatsinzi. Kiriya gisaza bakivanye inyuma, urumva? Noneho hari umwana wari wamuhaye umuti kugira ngo nyine ajye andemera mu kigo cyose. Mbese ntabwo ubibona ahubwo niba ari Ntabwo ukiri ushaka mugenzi wanjye. banaguhe bakongeze nta mugenzi wawe gute se? Njye mfite igisaza kariya gatipe nakuraga, urumva, kakandi kanyishyuriraga inzu, si wakabonye kariya mbese nk'akatira. Ninjye ukunda guhura n'ibigabo by'inyatsi gusa. Ese warakuroze tuzajya kugusengera se musenyera ko na nawe Uri Imana yakwemera ubwo bwose ngo bigakunda. Imana nafatanye n'icyumweru kigera, ni ukuri kw'Imana n'anabizi hari turi kwa kangahe? Uraza kumperekeza cyangwa niguherekeza? Kwa kangahe? Menya ari kuwa mbere, simbizi nimba ari kuwa kabiri, nimba ari kuwa gatanu, ntabwo nzi umunsi njye. Ese njya mbara iminsi? Twinywere amafaranga. Ntacyo bagize. Yahuriye he? Kuri se barukore batanywa inzoga bubatse amataje, hari ibyo barakora bubatse. Kumva nanananiwe n'ukuntu Nasinze igihe twanywa. We ntabwo we wasinze, yari muzima nanahagarara ukareba. Ntabwo uri muzima pe. Ego muhagarare urebe. Ah, noneho uranyumva. Aho wese muhagarare urebe. Muhamagare muhamagare azane inuza. Uriya ni mwiza w'imisanzu, buriya wakumva wamugutasa wumva. Nawe ashaka ikiganiro. Nari ngazanye na fagitire. Nari ngazanye na fagitire. Fagitire ntabwo igutumye tukinywa. Nari ngazanye fagitire. Ntabwo gutumye fagitire twebwe tukinywa. Fani biriya biyoga twese twamuha 1018. Njyewe nakoresheje umunsi mukuru wanjye. 18,000 byose. Ubwo mwahereye kare kandi. Umva mubwire, iyi fagitire njyewe ntacyo bifite hano. Ariko Twanyweye se Ibintu byagiye hano mu nda yanjye. Murayishyura. Mwanariye. Wagura nanga. Naziba mumaze kwishyura fagitire. Wanyweye inzoga zinga? Cya kintu kiba kiri kunsakuriza. Wanyweye inzoga zinga? Kuko ni umweru. Nyine mbwira inzoga ngo nawe wazanye cyangwa ntabwo bagiye, sinyamba n'indi mu kabari. Oya, reba ukuntu aba ari kunsakuriza. Bino byose ntabwo twanyweye naza. Ubundi se ibyanyu nta wundi mukiriya kugira ngo ajye kuzana ibyo ngibyo? Urabona ko babura amafaranga yo kumwishyura. Uba uzabyiganiriza, uzabaze n'inkoni. Njye ntabwo batumenyera wowe wazana fagitire ahantu wayigutumye. Ngusangeyo amafaranga. Ukongera kugana fone ziriya. Rero ntabwo wanjye ndi umuzamu. Ushobora gukora ni umuzamu wa? Njyewe ndi umuzamu. Eko, sinzi mwe, njye. Umva ubwira, ubwira, njyewe kure twagize. None se bambabazi. None se kujyanye izo fone zishyura inzoga zose twawe n'ibyo twari. Muranyishyura. Amafaranga twaga dufite, we twanakugura tukakwibura. Uravugisha, Amafaranga uzeho umva nkubwire wowe urumva yewe kwibura. Reka muranyishyura. Ijya no kugira Ikigo cya none amafaranga yo kukishyura. Nawe twakaje kwifotera. Ngwino kuri iyi ntebe. Kihora kiragatsindwa ne ntabwo Cyane ipfuye. Oya, ureka yegure. Si ukora yishyiraho neza nicare. Kandi umenye ko nicaye neza. Ajya ku meza iyanjye. Kuri telefone ye. Uretse mubwire iriya tumenyere twebwe ubundi hato utuzi wowe urasanga dusenya ubundi ugira idini. Ni kukubaza ufite amafaranga? Ufite amafaranga? Gute? Uvuga se ngenda muheruka ko ntazi iyo yagiye. Bogisa. Gusa byatangiye gake gake. Se Bogisa nta gakitaha mu rugo. Taha mu rugo rwande. Rwawe. Ariko sheri, aho kugira ngo Imana izaduhe amafaranga atuma tugirana ibibazo, Yayihorera. Izandekere ku gisheke wirinde umugabo. Tujye twirira ibisheke widodera inkweto, ibindi bindi uzabishyire kure ko twibanire neza. Umva. Murumva nta n'ikintu cyadutandukanya. Umva izandekere ku gisheke. Nuko. Ngo yagiye. Ahubwo nari nje kukubaza niba wabuze amakuru ya ntawemeruka. None se. Akira ngushya. Nawe rero. Ibisheke ntabwo ari iby'abagore. Ibisheke ni iby'abagabo kuko abagore n'ubundi musanzwe mwuzuye. Mari. Sheri wari wanjyanye akeza. Ngo ucare hano. Uretse umugabo n'ibijyanye. Hari amariza ari agahinda nawe uri mu bisheke utari kumubazaho ko ikibazo afite. None se umugore w'umuturanyi ntaba ari uwanjye agiye. Urerega nanjye namugirira impuhwe. Ngaho nyine gerageza. Wari uje kumbaza aho yaba aherereye. Ese aheruka ryari hashize igihe kingana iki? Amezi abiri arashize. Amezi abiri? Twese abahizi twatarama. Amezi abiri? Cyagihe sinagiye umunsi umwe banjyaniye inkweto nari nadoze banze kunyishyura. Narara mu manza nagaruka bukeye nkasanga wabishe. Yego njye nahita njya no mu bitaro abiri yose. Abiri. Yego kugenda mama ngirira neza mfite umugabo mwiza. Reka nkubwire. Ihangane Mari. Mariza. Ihangane. Icyo ngiye gukora nkabiri ni ukumenya ahantu Bogisa yarengeye. None se basi urumva basi ntiyanapfuye ngo tumushyingure tubimenye. Urumva ihangane komera. Ihangana zaza burabona ara. Komera humura. Humura. Wasanga wa mukire wabo rero bita Maxime nigeze kumwumvaho. Uriya mukire wabo ngajya batumaho niyo ngiyo mu mujyi za Kigali ngo bakagenda bakabereka ibyo baba bakorerayo. Kandi urabizi Bogisa hano mu cyaro urabizi niwe manager ngo w'imitungo ya Maxime. Iyo mitungo rero niba baramujyanye Kigali urabizi nta telefone yagiraga. Humura wikomera umutima. Humura umutima humura. Basize ku buryo atajya yohereza nayo guhaha bisiko nta kazi. Ayo guhaha. Nese ubwo umuntu waguhaga 1000 muri kumwe ubwo ari kure yawe yaba azi ko washonje. Ariko umva ikintu nzagukorera tuzi. Ngiye kugenda nshakishe uwo mugabo, nzamushaka, nzamenya ahantu ari. Humura, nzakubwira, sibyo? Ikindi kandi humura, dore nguyu Ariyane n'undi musanzwe muri inshuti z'akadasohoka, muri abaturanyi. Uzagize umwegere, niwe batetse bya bijumba by'umuntu, n'uwo watetse na kawunga mujye musangira. Cyane rwose. Dore muguhaye nk'umurage. N'uwo utwara mu modokari nkamubera bodyguard, nkazaza murinda. Urabona ibintu byose nkazamurinda, nakubita gutya nkazamugenda inyuma, hagira umwataka bose nkabakubita. Bodyguard. Ako ko ndaza kubireba, nzakubwira muri iyi minsi. Wowe ndabona unzi, ubwo nongera kumbona nzakubwira uko bimeze. Ni ukuri kw'Imana wabukoze, ni ukuri. Sawa rero. Sawa sawa. Sawa, yego. Kandi ubwo nizeye ko akazi byarangiye, byabaye. Nzakubwira ubwo. Sawa. Nibikunda. Sawa. Sawa. Tumwitaho kandi nanjye ndi hafi, ntugire ikibazo, humura, nzarwubaka, nako nzarukomeza. Ndi umuturanyi mwiza, ntago Ariyane yatuma ntaza kukubwira ngo humura. Aha rwose uzajya umpa ngende mwihanganisha. Marihangana. Ubura namusurerega nkamwihanganisha. Byihorerera. Amezi 2. Marihangana. Amezi 2. Ugenda agaheriya arabizi, nta n'akana turagira basi ngo avuge ngo Ii, ntiwumva? None se ubazi ko yaje aje guha, aje kurya gusa, arashaka n'akana, none yaragiye. Arasha afite agahinda, reka nawe. Shajya umurushya musure byo, ngende mwihanganisha. Marirate, ihangane, reka. Urate Imana izaguha akana, yakanyuza mu muturanyi, yakanyuza mu bandi, ariko uwo Oya, Imana rata izaguha akana. azagaruka mu baturanyi, si cyo, azagaruka rata, humura. Nkajya muri Ujya mu gihe cyane. Iki rwose mba numva ntazi gute. None se ubu ngubu nanubwo n'ibintu aba yikora, sinzi nawe wayoyotse kunsetsa umbwira ngo ndajya ajya gukina kuzanira aka gacupa harya sha mwana ya namwe ntazi ibyanyu. Wareka n'iki, ko nanjye ejo namusanze mu kabari? Ejo namusanze rwose, nagira ngo uramubeshyira, ariko nanjye narabyiboneye. Ubwo se nawe wabibona we? Naramubonye. Rega mama, uri hano ukuntu yamuvuganiraga. Impamvu namuvuniganiraga rega, buriya nubwo ari umwisengereza wanjye ndamwubaha cyane, hari igihe burya n'icyaka kiba cyanyishe nkabona ntahaniye agacupa, rero yakantahanira, urumva bwa burakari aba yabujimije. Ukabura byibagiwe. Byibagiwe, ariko none ejo namwisangiye mu kabari yasinze. Ese ubu ngubu ari hehe none? Aha ntabonye yitunganya mwese, si ubizi nyine. Yaba yaraje nkiri hano? Sinzi niba uzi ibyarimo. Yaba yaraje nkiri hano rwose nkagira ibyo mwibariza. Isuku ejo yankojeje isoni, arimo arasinda ampereza icupa ngo nibe. Yes we, mugani. Oh, icara hano, icara hano bavuga. Oya, wihuta ujya he? Icara hano. Mbese abashuti banjye. Oh, icara hano. Ubwo ngubu wasanga kumbwiyeho amagambo ngenda uzi yagiye uhora ndi umuhanga. Ntabwo akugenze. Yicara n'umukobwa sinzi ikintu abambaza ngenda dore umunsi umwe tuzanaserera. None se ko namusanze mu kabari bana muri kumwe? Si iki ngiki cyiza cyo kugura amagambo se njya runo runtu ngenda nanze wowe aho ugenda hose njya muvuga. Ajya heza. Mama bigeze. Ese wagira no kurengera uwo mukobwa wawe? Oya, ntabwo uyimureba. Baje ukomeza nyine umurenge. Ejo namusanze mu kabari nawe se niba wari wanyweye. Ese mukakwa mushuti wanjye ngo muze musuhuze gusuza umuntu kandi kuvuga ngo muri Urabona ko utari kunkoza. Iki ngiki cyo cyo gihora kimbeshya. Urabona ko utari kunkoza isoni. Ndangije arahaguruka umuhereza ibyo kunywa. Ariko uriya muntu uba ugushuka, uriya mukobwa mbona mugendana uba ugushuka ni uwo kwanga. Uriya mukobwa ni mushiki wanjye kuko yarambwiye hari utudu twe turi gukina nawe ntaramubwiza mubwira. Ikigare yagushyizemo ntabwo ari cyiza. Nta kigare ntacyo. Reba nk'ubu ngubu Ubu ngubu ubyutse mbyutse kuva nabyuka sinigeze nkubona. Ubyutse wikora wishaka kwiga. Nari ndwayeho nyine nuko ngiye muri anniversaire y'abashuti banjye. Nta no kumvugisha no kubyuka wenda ngo umenye amakuru n'iki byose, ukabyuka uhita Ese wagiye ku hari ikintu gitanga muri runo rugo. Ibyo ntabwo bimureba. Nuko nanjye ko wagiye ku kazi. Noneho wari uzi ko ntahari. Niko none turaza kubigenza gute ko mbona hoho mwanga mukaba muba muri gushyamirana nk'abashaka kurwana? Ariko njyewe nta kibazo mba mufite nyine mama. Ngo ntacyo wowe buri gihe ugenda niba n'abandi bibera no mu bandi ugenda ukaza kumubwira amagambo. Hano wese ujya umenya gucuranga? Ubwo ugomba kunyigisha. Ndabizi uba urimo uranibaza agasega iyi gitari rero sha mwana wanjye, mbere y'uko njya no kwiga kaminuza nari nyifite, buranzi gucuranga byataye. Nanjye ariko uramankorera. Nari nzi gucuranga bya nyabyo. Ese wabishobora? Ahubwo nyine twaje gukubitwa iminsi. Bagira gutya. Oya, buretse utazaca imiryango. Iminsi yambanye mibi. Ariko nubwo ibindi byose twagiye dushyira ku isoko kugeza aho tugeze, aho twageze nkagura urushinge rwo kujya kudoda inkweto, iyi kitari nanze kwirirwa nyitanga, nayibitseho kuko iyi ngiyi ni imwe mu byamfashije gukundana na mama wawe. Burya najyaga amucurangira akumva injyana y'iyo ndirimbo, akavuga ati ni sawa. Chérie, ntubyibuka? Ndabizi cyane. Ucurangira ka karirimbo ka kandi ka mbere wabanje kucurangira. Ka kandi k'urukundo. Bari gucuranga. Tuvuge urukundo umuhungu wacu. Azarese ntamaze gukura agacurange yewe akumve. Mwana wa akumvise ko introducer, icyo babyita ko introducer cyangwa introduction. Introduction rero iyo umaze kuyigeraho uhita utangira gushaka nawe aho ngaho rero baba bageze mu rugo. Ariane mugore nkunda, Ariane mugore mwiza, ni wowe rukundo rwanjye, ni wowe mukunzi wanjye, Ariane. Ariane mugore nkunda, Ariane mukunzi wanjye, urukundo nzaruguhata, tugusige nk'amavuta, tugusige nk'ikimuri, tugusige. Indirimbo yamfashije kubona mama wawe. Wowe umunsi umwe uhora ugenda wagira ngo ndi umuhanda ugenda, ntabwo ujya ubona inzira ugenda ariko aho mbona uri kugenda umushyamirana, ntabwo ari gushyamirana, icara ubanza wumve ibyo abakubwira nibyo. Iyi myambarire uba wambaye ni imyambarire y'abaki? Siko njya numva ngo urajya gusenga, ubwo ujya gusenga wambaye ibintu bireshya. Mfite ibyo njyana gusenga, nase nimba ngiye kureba muri anniversaire y'abashuti banjye ngo wagire undi mwana ukuntu aba yambaye, ntabwo ibi ngibi ntabwo yabyiteze. Ariko wowe ntabwo wamubona nawe yambaye mini, nuko aba kwiyoberanya hano mu rugo. Ndabona usigaye usebye, najyaga ngukunda ariko ndabona rwose usigaye usebye kandi ugashaka gushyamirana n'uyu nguyu, ntabwo ari byiza cyane. Ariko se ngo tujye tuvugisha ukuri, umuntu mba nkubwiye se aba ari byo, nawe ngaho reba. Ese ngo wajya wemeye ko umuntu amenya ibyo byose? Ariko ariko mbere gusa abakora bose babyarana, simbona nabo babyara cyane, babyarira nyine abo nyine aba ari nkawe, ni nkuko nawe wakwiyambika neza ukagira ngo uzamara uko nakugira ngo umurokore. Uko bazamura ugufa niko bazamura n'indi. Reka twubahane, reka twubahane, mureke ni njyewe turi kumvikana, sibyo? Ushobora kunyumva ibyo ngomba kukubwira. Muri ino minsi mbona usigaye ufite imyitwarire itari myiza kandi nawe urimo urabireba, wowe ntabwo ubibona se? Utararinda ushyamirana n'uyu nawe, ceceka ceceka ceceka, wambwiye numvise oya, ceceka ubanze nyumve. Muri ino minsi isigaye mbona ufite imyitwarire itari myiza, sibyo? Kandi nawe urabireba, uragira ngo uzansebye muri iyi karitsiye ko nakuzanye n'umwana mwiza, kubizi ko mama yagize tubana nabi. Indirimbo ikunda cyane. Ariane mugore biri ku mutima, umutima wo gukunda wawirira urukundo rwawe, Ariane, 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 Ariane. Ariane rero, Ariane ubundi akangaka cyagiye nkikubona bwa mbere nahise numva ariko kaje, maze gutangira kugacuranga nkumva neza ndavanga gakwiye. Reka nkubwire chérie, iminsi mibi turimo nta kintu yatubangamira, ntabwo iminsi mibi ijya ibangamira urukundo, ni ukuri kose nta cyadutaye. Nubwo mba mbona iminsi y'ubukene dutera nkabona urihebye, nkabona uriganyiriye, ariko ugukunda wirirwa uhora hafi. Bebe, ubuse wari urimo ukora iki? Iyo bayita do. Papa wakwisigira akwisigiye ntabwo akubangamira, ahubwo sinzi icyo wumva. Wagenzeje gake kubera wakoze neza n'izi saha ugakomeza ukagenda neza. Ni iki gituma rwose izo nzoga ugiye ukanywa gakeya? Yego da, nanjye ndazinywa. Reka nawe nanjye reka nishyiremo ko nanjye nzinga. Ariko se wari wabona nta ndadabirana, wari wabona nta hantu amajoro, wari wasanga mu kabari nasinze nka kuriya ejo nasanze wasinze. Ntabwo bizongera kuba basi, mbabarira. Ubu tugiye gufata izihe ngamba rero? Ntabwo bizongera amakosa yose, ntabwo uzongera kuyambara, nta kibazo. Hanyuma uyu nguyu nawe ibintu byo gushyamirana ngo yamvuze ngo kubera ko wagiye ngo yasigaye ambwira, ndagira ngo nacyo mukige yose, ejo ntazasanga umwana arwanya muri aha ngaha murimo umutunga na papa. Buriya najyaga mucurangira akumva injyana iyo.